ihishurirwa ryawe ku Mana rikugira igisubizo mu gihe abantu batatekerezaga. Icya kabiri, ihishurirwa ryawe n'Imana rikugira umunyamugisha uriho no kubazagukomoka. Ihishurirwa ryawe n'Imana rigufungurira imiryango wowe naho ukomoka n'abantu bose uzi bakomeye batari kuzigira bagufungurira. Ihishurirwa ryawe ku Mana riguha ubwenge utari kuzakura mu bitabo n'ubuhanga n'amadiplome yose wari kuzagira mu buzima bwawe. Ihishurirwa ryawe n'Imana rikwambika umwambaro wo kwera kw'Imana uzagucisha ahantu abandi bambaye neza imyambaro bambitswe n'isi batabasha kwicisha. Amen. Ihishurirwa ryawe ku Mana riguhesha kubona ibintu abandi batabona, bigatuma ubaho ubuzima butandukanye n'ubw'abandi kandi muri mu isi imwe. Ndakwifuriza ngo baho ubuzima uhishurirwa Umwami Imana. Amen. Shalom shalom, ugubwe neza. Muri uyu mwanya turi kuganira ku buzima bunesha. Uyu ni umunsi mushya kandi ukwiye ubuhamya bushya, kuko nibyo Umwami Imana yibwira ku buzima bwawe. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Abantu bose bagendanye n'Imana bagakorana n'Imana bagiye bagira igice kimwe cy'ubuzima batasomye mu bindi bitabo, batigishijwe n'abandi bigisha, gusa bahishuriwe mu Mana bonayo. Yes, bonayo. Hari ibintu udashobora kwigishwa n'umuntu, utazigira umenyeshwa n'umuntu, utazigira usoma mu bitabo, utazigira ubona ahantu na hamwe, ariko mu rugendo rwawe, encounter with God, mu rugendo rwawe mu busabane bwawe n'Imana, ibyo bintu uhabwe kubisobanukirwa bibe byahindura ubuzima bwawe bwose. Nibyo kuko habaho amashuri yigisha Imana cyangwa se yigishe kubivuga ku Mana, ariko ntabwo ajya atanga ihishurirwa ry'Imana. Ikintu kitwa revelation, ihishurirwa ni ikintu umuntu ahabwa we hagati ye n'Imana, ntabwo ari ikintu umuntu asangizwa n'undi muntu. Nta muntu akubwira ngo dusangirire ihishuri. Hoya, ubuzima bwacu buhinduka bukagaragara iyo umuntu wacu w'imbere yabaye connecte n'Imana, noneho Imana ikagira ikintu imwereka abandi batabonye. Nkunda urugendo rw'intumwa cyangwa se abigishwa na Yesu umunsi umwe yazindutse ashaka kureba ubugari bw'ubushobozi bw'ibitekerezo bihamye abigishwa bafite. Arabwira uti ariko se ubundi abantu hazabanyita muki? Aravuga uti ariko nawe mwigisha ra, bamwe rega tuzi kuri Eliya, abandi tuzi kuri Yohana, utabandi. Aravuga uti ariko se mwebwe tubana buri munsi, tugendana buri munsi, turarana, dusangira, twicarana, ubundi mwebwe ubwanyu munzi gute, mumbona gute, munyumva gute? Ahantu mageze umutima wanjye wifuza kongera guhishurirwa Imana, cyakumenya Imana mu by'ukuri, kuko namaze kubona ko ushobora kumara n'imyaka myinshi n'Imana cyangwa se ahantu Imana ivugirwa, ariko ntugirirwe ubuntu bwo guhishurirwa Imana. Gusa ukayimenya kuko hari ibyo bayivuzeho kandi kuko batayibeshyeye, ibyo bintu bavuze ari byo, bitangaza ikora ntibabishyira bikora, indwara ikiza kuko irazikiza, ubuzima kuko irabuhindura, yewe no muri abo hari nk'abo yaciye higirira neza, ibyo ntibihinduka. Birashoboka ko wabaho hantu ibyo bintu bikaba ari nabyo, ariko ukatakaza cya kintu cy'agaciro ryahishurirwa ryawe n'Imana ryari kuguhindurira ubuzima. Abaro bamaranye igihe na Kristo ngo ari kumwe muri bo niwe wabashije guhishurirwa yuko uwo nguwo atari uwa Yosefu na Mariya, ari umwana w'Imana. Amen. Kandi umenye ko kiragiye byari bibisi cyane, sinzi niba mujya mubyibazaho. Yosefu Imana yamuganirije, iramubwira uti uwo mwana azamucuguzaho amahanga. Mariya Imana yamusuye uti ugiye gusama inda, niba ubyemera uzabyara umucunguzi w'amahanga. Nyuma y'igihe gito batwise uti muhungisha umwana. Uribaza guhungisha Imana, kujyana Imana mu buhungiro, ntabwo byumvikanaga, ntabwo ubishyize mu bwenge byumvikana. Ntekereza ko Yosefu na Mariya bagize ko kantu ko kuduta ku ijwi ry'Imana, ariko si Imana duhungisha, Imana ihungishwa umuntu nka Farawo, Imana kwereka atari ko tuyizi cyane ko kiragiye isezerano rishya ntabwo ryari ryakandikwa.
ntiryari ryanatangira, bari bakizerera bakinasoma Imana bashingiye ku mateka y'abasigukuruza gusa mu bihe bya Bamusa n'abandi bose. Bari babizi ukuntu Imana isubirisha umuriro, inkuba zigakubita, imisozi ikarigitana ba Dotani na ba Biramu basuzuguye Imana. Bari bazi ukuntu Imana ica inzira mu butayu igatanga nk'ibyo kurya, imvura ikagwa. Bari bazi ukuntu Imana itambutsa inzira mu inyanja y'ubwayo ikegerayo amazi akayumvira. Ariko Imana yababwiye ko bazabyara umucunguzi, batwise umucunguzi, none iravuze ngo nimuhungishe umwana na nyina aticwa. Bajya mu buhungiro, umwana avukira mu buhungiro. Ako gahe ko gushidikanya nabo bagaciyemo, baciye muri ibyo bihe nava ngo ni ibihe bya confusion, ibihe byo kwibaza. Wenda Bibiliya ntago ivuga muri detail, ariko nawe wabyibaza wahungishije Imana. Ariko twikomereza, aba bantu babana n'Imana iki gihe cyose batazi ko bari kumwe n'Imana. Uw'Imana uyizi gute? Ntabwo Petero yavuze ngo turakuzura umwana wa Yosefu na Mariya, kuko iryo ntiryahishurwa rigaragaza Imana. Yaravuze ngo uri umwana w'Imana. Yohana waza kubaza Yesu ngo twereke data wa twese rabihagije muri Yohana. Aravuga ngo Filipo, wabanye nanjye igihe kingana gutya ntiwamenya, ntuzi ko mbonye wabonye data. Urumva? Ni ukuvuga ngo Imana yashatse kwigaragaza mu buryo umuntu wese yayumva akanamenya aho yavuye, apana nk'ikimanuka. Igaragara mu buryo bwa famiye, igaragara ko yakomotse mu muryango. Niyo mpamvu uburyo umuntu wese uhamagawe n'Imana, utowe n'Imana, agira harererwa, agatozwa, agakura, kugira ngo uwo muntu azagere hahandi hadasanzwe Imana yavuganye nayo ku buzima bwe. Uwo mwana akura mu muryango. Abigishwa bari bakwiye guhita bavuga uti rega turakuzi, turi umwana wa Mariya, hari umwana wa Yosefu. Ariko Petero arahishurirwa amenya ko ari umwana w'Imana, kandi koko yari umwana w'Imana 100%, kandi akaba n'Imana. Ubwo nibwo buhanga bw'Imana. Imana ishimwe. Aho yo mpageze nyambwira abantu uti kuki mwumva bidashoboka ko Imana yaba Imana ikaba umwana ikaba umwuka wera, kandi wowe ufite capacity yo kuvuga ibintu bitaruke n'ibyo uri gutekereza, kandi uri umuntu wararemwe. Noneho umuremye kuki wumva watagaragara mu buryo butandukanye? Ariko nkundira ihishurirwa ngo Yesu arangije aravuga ngo urwo rutaruvuga ni rwo nzubakaho itorero ryanjye, amarembo y'ikuzimu ntabwo azarisenya. Uti kandi nzaguha imfunguzo z'ijuru, uzajya ufungura mu isi no mu ijuru ubufunguye, nufunga mu isi no mu ijuru ubufunze. Ubwo ni ubutware bw'abantu bagize encounter n'Imana, bagize ihishurirwa ry'Imana. Urugendo rwawe n'Imana rero rudekoyemo ibintu bidasanzwe utazasoma ahandi hantu, utaziga ahandi hantu. Ariko nugumana n'umwami, nutindana n'umwami, nugirana ibihe n'umwami, uzahishurirwa ubugari bwe cyane, ubone biruta cyane ibyo wasomaga mu bitabo, ubone biruta cyane ibyo wibwiraga, ubone biruta cyane ibyo watekerezaga. Ari nabyo Paul yanditse Abefeso 3 ngo iyo Mana ibasha gukora ibiruta ibyo musaba n'ibyo mwibwira. Mu yandi magambo, gusaba kwanyu ni guto ku by'Imana ishaka gukorana namwe, kwibwira kwanyu ni guto ku by'Imana igambira ku buzima bwanyu. Ikiruta ni muyishyurirwa izo mbaraga ziri muri mwebwe zikora ibyo ngibyo byose. Deja muramuhawe bya bindi byose. Ayo nama levels tugenda tuzamukaho duhishurirwa. Ihishurirwa ryawe n'Imana rikora ibintu byinshi, ariko reka mvuge bimwe mu bintu rikora. Ihishurirwa ryawe ku Mana rikugira igisubizo mu gihe abantu batatekerezaga. Icya kabiri, ihishurirwa ryawe n'Imana rikugira umunyamugisha uriho no kubazagukomoka. Ihishurirwa ryawe n'Imana rigufungurira imiryango wowe naho ukomoka n'abantu bose uzi bakomeye batari kuzigira bagufungurira. Ihishurirwa ryawe ku Mana riguha ubwenge utari kuzakura mu bitabo n'ubuhanga n'amadiplome yose wari kuzagira mu buzima bwawe. Ihishurirwa ryawe n'Imana rikwambika umwambaro wo kwera kw'Imana uzagucisha ahantu abandi bambaye neza imyambaro bambitswe n'isi batabasha kwicisha. Amen. Ihishurirwa ryawe ku Mana riguhesha kubona ibintu abandi batabona, bigatuma ubaho ubuzima butandukanye n'ubw'abandi kandi muri mu isi imwe. Ndakwifuriza ngo baho ubuzima uhishurirwa Umwami Imana. Amen.